ubyibuho tunyambuye eh ni gute tohagira uzikundi mu mwenda koko ndi mu mwenda ugahinduranya imyenda njyewe nta kigenda ukagenda widunda nkubye na masegonda wabambye mu muhanda n'inkweto y'uruganda nge niziritse umukanda ntafatwa n'inkanda munda ari ikibundo akosa agasuzuguro ubyibuho utunyambuye mukanda ruri muri ntoboro nabuza y'umutororo nay'umunyundi buza umushogoro gusa agasuzuguro ntiwakabaye ntabarukambuza kuburara ubyibuho utunyambuye iyo ni kwashi ya rukoro bwa kibyimbisha nituma ubyibuha hose niyo tumu byibuha hose urwo se ni urushwima rwatumye ushisha birimo kugushishikara njyewe ndimo nshira ubyibuha utunyambuye ni gute utohagira uziko ndi mu mwenda ubyibuha utunyambuye gira uzi ko ndi mu mwenda amagara kwamirwa ubyubishwa namaganya kwabye nikiri munda wagendaga widunda marajorora uratera umukunjo ukanwa na gakonje yendara ni konje nayo ura nta konje inzara inkoma inkonje iminsi igize inkonjo ubyibuha utundi mu mwenda dorokeye isura njyewe ndi wose ukuma urase guhagaze ubwuma njyewe imirimo irushaho kuma urarya nta no kuma ngaho minyishyura yanjye hanyuma nanjye ngende inzara ireke kunshihura ni gute ubyibuha uzi ko ndi mu mwenda si agasuzuguro si agasomborotso si ukunyibutsa ko iwe watariho mbitsa ariko ye ihene barakaranga ibirayi barabisiga njyewe nta n'injaka urisiga ukirunga njye nta n'umujago naba imfura mbe udatuma mpfundikanya ngo simbe igifura ubukene bumpfura ese ubundi kuki wambura ukarindira ko babikubwira uratoza icy'abato ubwo ni ubupfura reka rero ngiye mbikubwire ntabwo mbihohoraho aho kuguguraho inzira nzagura rugabire nyure mu ruhira cyangwa amaguru nyabangira ingata nce mu bihuru utuhagira utishyura ukabyibuha utwambura ukinezeza uduheza ni agasuzuguro uhoro baba ruhoro urakara ndakwaka ibyo ngomba ndakwishyuza ibyanjye wabinyatse unyenginga uhora unyita umugenga wo kumbera muganga wumvura uyu musonga uri mu nyasa mu kiganza uhora ubaba ruhora urakara niko uribuka unguza ntiwanguza ngo unyenginga uriho witaka wituka ngo ntuzatinda ngo nuramuka utinze ngo nzakwitera ubebe kucyo mbona ukabebera narenguka ukaririmba reka noneho mubwire aho gutohagira unyambuye ugatebeza umukondo ugatoha amatako yombi amatama sinakubwira ukaboga njye mbogoza shyira aha ngaha ibyanjye shyira aha mu kiganza nta rundi rubanza tutiha rubanda bitisa unanuke umunwa we umemubona amatama yombi ahonge amabuno aho yoyoke
ubyihute se uzi kunyambura utohagira ute uzi kundi mu mwenda ntacyo ntiwabyishyuye Ya nyishyura kugira ngo bikorwe.